kuko hari ababishatse ntibabishobore, ariko twebwe Imana yadushoboje kandi duteranye nk'uko ibyanditswe bivuga, duteranye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kuko yavuze ngo babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ryanjye mba ndi kumwe nabo. Guterana kwacu ntawe tubisabira uruhushya, guterana kwacu ntawe kuyobora, guterana kwacu ntawe tubyingingira, guterana kwacu duterana kubera yuko ijambo ry'Imana ribitegeka. Yesu yaravuze ngo babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ryanjye mba ndi kumwe nabo. Amen. Iyo rero tubonye akanya nk'aka, nta kabuza Yesu araza agasohoza isezerano rye. Tugeze mu kanya ko kumva ijambo ry'Imana, turasoma muri Yakobo 5. Umurongo wa 16 tugeze ku wa 18. Mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa. Imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Arongera arasenga, nuko ijoro rigusha imvura, ubutaka bumeza imyaka yabwo. Amen. Turasenga, buri wese arishyira imbere y'Imana, turagiza n'iki giterane cyacu mu maboko y'Imana. Uwiteka Mana ishobora byose, Mana Abrahamu, Mana Isaka, Mana Isirayeli, urakoze Mwami kuri aya manywa wongeye kuduha ijambo ryawe. Mwami turagusaba kugira ngo Mwami umanyagure umutima, Mwami umanyagure ijambo ryawe, tubashe kurya duhage. Waravuze ngo abafite inzara n'inyota baze bansange. Mwami Mana ishobora byose, natwe tumeze nk'inka zahagira zishaka amazi, Mwami ziguye umwuma. Turashaka Mwami amazi y'ijambo ryawe, turashaka Mwami umutima ariwo jambo ryawe. Mwami ngwino tumanyagurire, uhaze kwifuza Mwami kwacu. Dore ijambo ryawe riravuga ngo upfumbature igipfunsi ugahaza kwifuza kwibaho. Mwami ukabiha ibyo kurya. Twebwe rero ntabwo turi gusaba ibyo kurya by'umubiri muri aka kazi, ahubwo turasaba ibyo kurya by'umwuka. Mwami Mana nzima, waravuze ngo babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ryawe, Mwami uri hagati yabo. Ngwino rero usohoze isezerano ryawe Mwami. Njye nta kintu nshoboye, nta mbaraga mfite Mwami, nta kintu nahaba abantu, ariko Mwami dale vase vide Mwami niwo wujuje divari kana. Mwami ku munsi wa Pentekote le vase qui était vide, Mwami wabujuje umwuka wera. Natwe rero Mwami ngwino tuvide, udukure mu byacu Mwami. Mana ishobora byose, wirukane Satani muri twebwe, ahubwo uzufata inzu zawe uziremo. Mwami Mana ishobora byose, manura umwuka wera gukomanira ku munsi wa Pentekote. Ntabwo tugusaba ko inkuba zikubita, ntitugusaba ko Mwami imiyaga irajya, ahubwo turasaba imbaraga zawe zicengera mu bugingo Mwami, zigahindura umuntu w'imbere zikamugira mushya, zikamugira umuntu wo kumvira no kubahwa no kubaha. Mwami ndagusabye rero awateraniye hano wese Mwami umugisha, udufashe kandi tugire neza Mwami. Tutangiranye nawe mu izina ryawe, turagusabye kugira ngo uze no kurangizanya nawe mu izina ryawe, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Turaganira ku ijambo rivuga ngo nabo bari abantu nkatwe. Haleluya. Amen. Nabo bari abantu nkatwe. Umurongo wa 16 kugera kwa 18 ndongera amasomo yatubwiye ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Amen. Arongera akavuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete.
amen. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Aleluya. Hasi yahise atanga urugero aravuga ati dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa. Imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeza imyaka yabo. Aleluya. Imana yashimwe kandi himbazwe. Amen. Imana yashimwe kandi himbazwe. Eliya yari umuntu umeze nkatwe. Aleluya. Asaba cyane ko imvura itagwa. Imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeza imyaka yabo. Aleluya. Jambo ry'Imana yatubwiye ngo aleluya, umukiranutsi yasenganye umwete. Aleluya. Imana iraza ikamwumva. Isengesho ry'umukiranutsi yasenganye umwete rigira umumaro munini cyane. Aleluya. Insanganyamatsiko cyangwa se intego y'ijambo tugiye kuganiraho kuri aya manywa, aleluya, n'ugusaba. Amen. N'ugusaba. Tugomba gusaba. Aleluya. Yatubwiye ngo isengesho ry'umukiranutsi rigira umumaro yasenganye umwete. Aleluya. Aka ni agahe keza Imana ibiduhaye kugira ngo turebe nimba koko dusengana umwete cyangwa se nimba twarabaye abanebwe. Amen. Iyo uri umunebwe Imana yakwihorera. Aleluya. Ariko iyo usenganye umwete bigira umumaro, bikugirira umumaro, bikakagira n'abandi muri kumwe. Aleluya. Imana yashimwe kandi himbazwe. Eliya yari umuntu nkatwe, arasenga cyane. Imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Arongera arasenga, nuko ijuru rigusha imvura, ubutaka bumeza imyaka yabo. Aleluya. Imana yashimwe kandi himbazwe. Eliya nimba yari yambaye inyama n'amaraso nk'ibyo dufite, Eliya yari yaravukiye amezi 9 nk'aho navukiye. Aleluya. Eliya yavukiye mu byaha nk'ibyo navukiyemo. Eliya yavukiye ku mugabo n'umugore nk'uwo navukiyeho. Aleluya. Ariko Bibiliya yavuga ati dore yari umuntu nkatwe, arasenga, imvura imara imyaka 3 n'igice itagwa. Aleluya. Arongera arasenga, aravuga ati Mana Abrahamu, Isaka na Yakobo, uyu munsi imvura nahagaritse imyaka 3 n'igice amezi 6 itagwa. Ndategetse mu izina rya Yesu imvura iragwa. Aleluya. Imana yashimwe kandi himbazwe. Kubera iki? Kubera ko Eliya, aleluya, yari afite kwizera kandi akajya no kubaha Imana yamuhamagaye. Imana yashimwe kandi himbazwe. Iyo kwizera gufatanyije no kubaha, aleluya, isengesho ry'umukiranutsi rigira umumaro. Urasenga ukabibona, urasenga ugasubizwa, urasenga ugategeka, urasenga ukabona ibitangaza by'Imana bikoreka. Imana yashimwe kandi himbazwe. Isengesho rifatanyije no kwizera rigafatanya no kumvira, nta kabuza Imana iraza igasohoza ibyo wasabye. Aleluya. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Eliya yari umuntu nkatwe. Imana yashimwe kandi himbazwe. N'imbere ye yari umuntu nkanjye. Aleluya. Agahagarika ikirere ntikigusha imvura, agategeka ikirere kikongera kikagusha imvura. None yewe nawe kubera iki uyu munsi bidashoboka? Aleluya. Si ngombwa ko duhagarika imvura cyangwa ngo tugire gute. Aleluya. Ariko nimba Imana yarakoranye imirimo ikomeye na Eliya, igakorana imirimo ikomeye na Elisa, aleluya, nanjye uyu munsi yayikorana nanjye. Aleluya. Nabo bari abantu nka, aleluya, Imana yashimwe kandi himbazwe. Aleluya. Elisa, aleluya, umugaragu wa Eliya, bagendanye igihe kirekire. Aleluya. Yigiye ku birenge bya shebuja Eliya. Aleluya. Igihe kigeze Eliya agiye kuzamurwa. Eliya Imana yaramwimye kubera yuko yejeje Imana. N'imbere y'Imana yaramuzamuye nanjye izanzamuka. Amina. Aleluya. Kubera iki? Yari umuntu nkanjye. Nimba aranesheje igihe cye, nanjye igihe cyanjye nzanesha. Aleluya. Elisa aramubwira ati ndagusabye umugabane 2, aleluya, y'imbaraga zawe. Eliya aramubwira ati ukimbona nkigukurwaho uraziha. Aleluya. Ageze kuri Yorodani, kubita ikote mu mazi. Aleluya. Aramuka. Aleluya. Imana ahagaritse amazi, nanjye umunsi nahagarika mu izina rya Yesu. Amina. Aleluya. Eliya na Elisa bari abantu nkatwe. Amina. Aleluya. Amazi aratandukana na Yorodani, barambuka. Elisa
aleluya abone rigare ry'umuriro riza kumutwara mujugunyira ikota, aleluya. Imana yashimwe kandi imbaraga zari muri Eliya ziva muri Elisa, ziva muri Eliya zijya muri Elisa, aleluya, aleluya. Imbaraga zari zibarimo natwe uyu munsi Yesu Kristo yaziduha, amen. Imana yashimwe kandi amen. Isengesho ry'umukiranutsi, aleluya, rigira umumaro iyo asenganye umwete, amen, aleluya. Imana yashimwe kandi himbazwe, rigira umumaro iyo asenganye umwete. Imana yashimwe kandi himbazwe, aleluya. Elisa arangije abona imbaraga zikubye ebyiri Israeli, aleluya. Eliya yakoze ibitangaza, ariko Eliya si byo yakoze yabikubye kabiri, aleluya. Kubera iki? Yari umuntu nkawe. Imana yashimwe kandi himbazwe, amen, amen, amen. Imana yashimwe kandi himbazwe. Elisa na Eliya bari abantu nkako, bari abantu nkako, aleluya, amen. Barangije Imana irabakoresha, bakoresha imirimo n'ibitangaza bikomeye, aleluya, amen. Imana yashimwe kandi himbazwe, amen, aleluya. Eliya na Elisa bari abantu nkako, aleluya, amen. Imana bakoresha imirimo n'ibitangaza bikomeye, aleluya, amen. Imana ibana nabo mu gihe cyabo, aleluya. Imana irabahamiriza mu gihe cyabo. Imana bakoresha imirimo n'ibitangaza bikomeye. Bavukiye amezi 9 naho navukiye, aleluya. Bavukiye mu byaha n'ibyo navukiyemo, bakijijwe nk'uko nakijijwe, hakabuza Imana natwe yakorana imirimo ikomeye natwe, amen. Isengesho ry'umukiranutsi rigira umumaro munini iyo asenganye umwete, amen, aleluya, amen. Eliya igihe yari ku musozi Karumeli, aleluya, ari kumwe n'abahanuzi barenga 400 ba Bali na Ashera, aleluya, aterura isengesho aravuga ati Mana Abrahamu na Isaka na Isirayeli, aleluya, uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana, aleluya. Arasenga Eliya, yari akagabo gatoya nkanjye, yari akagabo gatoya nkawe, yari akagabo gato gasuzuguritse, aleluya. Amanura umuriro uraza utwika igitambukanya amazi yo mu ruhande, aleluya. Kubera iki? Iraverafo, yari afite kwizera, aleluya, yari afite kumvira. Imana iraza isubiza isengesho rye, aleluya. Kubera iki gihe uyu munsi Imana itagomba kunyumvira, aleluya, igomba kunyumvira kuko bari abantu nkatwe, amen. Ugira ngo se bari bimanuka? Oya, ntabwo bari abamarayika, bari bafite inyama n'amaraso nk'ibyo dufite, aleluya, amen, amen. Bari baravukiye amezi 9 nawe wavukiye, amen. Bari barakijijwe nk'uko wakijijwe, bari barasize byose. Elisa yasize entreprise y'Imasabirinu, akurikira Elisa, akurikira Eliya, aleluya. Bari barasize byose, amen. Bari abantu, aleluya, bagira ibibazo nk'ibyo tugira, baciye mu ntambara nk'izo dutamo, aleluya, ariko kubera ko basenganaga umwete, aleluya, Imana ikaza igasubiza amasengesho yabo. Imana yashimwe kandi himbazwe, aleluya. Mwitegereze Nowa, nawe yari umuntu nkatwe, aleluya, yari afite umubiri nk'uwo dufite, yaratuye mu isi mbi, yaratuye mu isi yanduye. Abakobwa b'abantu babaye beza mu byo tubona ubu muri iki gihe cya none. Abakobwa bambaye ubusa, bambaye amapantaro, bagenda hose bambaye ubusa. Icyo gihe cya none ko byari bimeze, abana b'Imana barangije ngo bashima abo bashatse barabarongora, babagira abagore. Imana bakavuga ati sinzahora ndwanya n'abantu, iravuga iti ngiye kuri muri bifite umubiri byose, aleluya. Abana b'Imana bivanga n'abana b'abantu, Imana irarakara, aleluya, irabatsemba, aleluya. Ariko mbere yuko ibatsemba ibwira Nowa, agirira ubuntu k'Uwiteka. Nowa yarameze nkanjye, yarameze nkawe, aleluya. Imana ivugana nawe imubwira ibyanda kubera, iramubwira ati Nowa wagira umugisha kuri jye, aleluya, bazi kujye, aleluya, kubera ko ngiye gutsemba isi nkayitsembesha umwuzure, aleluya. Nawe agirira ubuntu k'Uwiteka. Biri kuvuga ngo akora nk'uko Uwiteka yabimubwiye. Iyo kwizera gufatanye no kumvira, isengesho ryacu rirumvikana, aleluya. Dukuraho ibyananiranye, aleluya. Tumenagura ibihindizo by'umwanzi, aleluya. Tumenagura inkike z'Yeriko, amen.
ibyananiranye byose birahanguka iyo kwizera gufatanyije no kumvira. Amina. Haleluya. Nowa agirira ubuntu k'Uwiteka. Haleluya. Umuntu wari umeze nkanjye, haleluya, arokokana n'abakobwa be, haleluya, haleluya, arokokana n'abakwe be n'umugore we. Abantu 8 bariho barokoka umwuzure mu isi yose, haleluya. Abo bari abantu haleluya, ngo Nowa anezeza Imana, akora nk'uko Uwiteka yamutegetse, haleluya. Enoki yari umuntu nkatwe, haleluya. Enoki wa karindwi uturutse kuri Adamu, haleluya, haleluya. Enoki agirira ubuntu ku Uwiteka, amen. Bibiri kuvuga ngo kubera yuko yanesheje Imana nicyo cyatumye Imana imwimura, haleluya, haleluya. Iramwimura ava mu isi, imukura mu isi y'ibyaha, imujyana mu ijuru adapfuye. Nimba Enoki Imana yaramwimuye, nanjye yankura muri iyi si, nkazamurwa nka defi ya force pesanteri, nkazamuka, haleluya. Yesu azavuza impanda ari kumwe n'abamarayika ngo abasinziriye muri yo nibo bazabanza kuzuka, haleluya. Natwe abazaba bakiriho duhindurwe, dusanganire umwami wacu mu kirere, haleluya. Tuzamuwe mu bicu, tujye mu munsi mukuru, haleluya. Enoki yavukiye amezi 9 nk'ayanjye. Enoki yari ari mu isi y'ibyaha nk'iyo ndimo. Enoki yari afite umubiri nk'uwo mfite. Enoki yari afite umugore n'abana nk'abo mfite. Ariko biri kuvuga ngo kuko anejeje Imana, Imana irangije iramwimura, haleluya, haleluya. Nabo bari abantu nkatwe, haleluya. Imana yacu ishimwe kandi himbazwe, amen. Abraham yari umuntu nkanga, haleluya. Imana irangije iramubwira ngo Abraham, haleluya, va muri bene wanyu, haleluya, va muri Uriya Bakaldayi. Iwabo basengaga ibigirwamana, iwacu baraterekeraga, iwacu barabambwaga, iwacu baraterekeraga, bararaguzaga. Imiryango twavukiyemo nuko ari imeze, irangije irobamo Abraham, haleluya. Genda mu gihugu nzakwereka. Ngo agenda ameze nk'impumyi, haleluya. Imana iramujyana, iramubwira ati genda mu gihugu nzakwereka. Irangije mu isezerano iramubwira ati kutanyimye umwana wawe kinege, haleluya, no kuguha umugisha nzawuguha, urubyaro rwawe ruzahindura amarembo y'ababisha bawe, haleluya. Ababonye isezerano ryo kunesha, haleluya. Aburahamu yanesheje abami, Aburahamu yanesheje ibikomangoma, Aburahamu yabonye umugisha, haleluya. Natwe umukomokaho dufite umubiri nk'uwe, haleluya. Turi urubyaro rwa Aburahamu mu buryo bw'umwuka. Aburahamu yari umuntu nkanga, haleluya. Aburahamu yari afite kwizera akajyana no kumvira, haleluya. Imana iramubwira ati nk'umwana wawe kinege, aragenda aramutanga. Imana iravuga iti wowe sigaho, haleluya, nabonye kwizera kwawe. Nimba Aburahamu yarumviye, nanjye ngomba kumvira. Nimba Aburahamu yari afite kwizera, nanjye ngomba kukugira. Nimba Aburahamu yarahamijwe neza, haleluya, nanjye Imana igomba kumamiriza, amina. Imana yashimwe kandi himbazwe, haleluya. Mwitegereze umugore we Sawa, yari umugore nk'abandi, yari afite amabere abiri nk'abandi, yari afite umubiri nk'uw'abandi bagore, haleluya. Ariko yari afite kwizera gufatanyije no kumvira, haleluya. Yageraga imbere ya Aburahamu akamwita umutware, amen. Akamenya yuko Aburahamu ari umutware we, haleluya. Ntabwo yari umugore nk'abo tubona muri iki gihe, ntabwo yari umugore utegeka umugabo, ntabwo yari umugore wahawe ijambo, ntabwo yari umugore washyizwe imbere. Yari azi ko Aburahamu ari umutware, haleluya. Bibiri kuvuga ngo yitaga Aburahamu umutware, haleluya, amina. Sara yari afite umubiri nk'uwo abandi bagore muri iki gihe bambaye, haleluya. Nimba Sara yaranejeje Imana, haleluya, n'abagore b'iki gihe nabo banezeza Imana. Imana yashimwe kandi himbazwe. Nimba Sara Imana yaramwemeye, haleluya, akazuka muri muzuko wa mbere, Yesu akimara kuzamura abantu, n'abagore b'iki gihe bazapfapfire mu mwami Imana izabazura, haleluya. Imana yashimwe kandi himbazwe. Nimba Sara yarihanganaga akabona amasezerano amusoreraho, n'abagore b'iki gihe nabo byabagendekera gutyo, haleluya, amen. Imana yashimwe kandi himbazwe. Mwitegereze Mose,
Mose yavukiye amezi 9 naho navukiye. Haleluya. Mose yari yambaye umubiri nk'uwo nambaye, yaciye mu kazi nako twaciyemo. Haleluya. Nawe yakize ibigeragezo nk'ibyo nagize. Haleluya. Yatakaje byinshi ibyo rutakaza. Haleluya. Ariko Imana mushima. Haleluya. Imukura mu Egiputa, iramubwira ati genda mu butayu. Haleluya. Ya kumuforume mu amasezerano mashya, iramubwira ati genda imbere ya Farawo ucyura Abayisiraheli basubize mu gihugu cy'isezerano. Haleluya. Imana itoranya umuntu w'isuzugurwa, itoranya umuntu usuzuguritse, imukoresha imirimo n'ibitangaza imbere kwa Farawo. Haleluya. Ntabwo ari Mose. Haleluya. Ahubwo ari Imana muri we. Amina. Nawe Imana ikwinjiyemo yagukoresha ibirenze, nawe Imana igukoresheje. Haleluya. Yahabwa icyubahiro. Haleluya. Isenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Haleluya. Moyize agaragaza Imana yizera imbere ya Farawo. Moyize agaragaza Imana yizera imbere ya Yani na Yambure. Moyize, haleluya, agaragaza Imana imbere y'Abisiraheli. Moyize Imana imukoresha imirimo n'ibitangaza. Haleluya. Nawe uyu munsi Imana yagukoresha, nawe uyu munsi yakwinjira muri wowe ugahinduka, nawe uyu munsi Imana yaza muri wowe ibintu bigahinduka, nawe uyu munsi wambaye umubiri n'amaraso Imana yaguhindura igikoresho. Haleluya. Haleluya. Amen. Kabicyitegererezo. Moyize, haleluya, yakoze imirimo n'ibitangaza mu Egiputa. Moyize yakoze inda mu izina rya Yesu Kristo, yari yambaye umubiri nk'uwo wambaye. Moyize, haleluya, yakareye masa, yakareye ibihugu. Haleluya. Yari yambaye umubiri nk'uwo wambaye. Moyize, haleluya, yategetse urupfu, abana b'imfura bose barapfa. Moyize yari yambaye umubiri nk'uwawe. Moyize, haleluya, yahinduye amazi amaraso, yari yambaye umubiri nk'uwawe. Haleluya. Nawe hari abantu nk'abo. Moyize, haleluya, yateje umwijima w'icuraburindi mu gihugu cya Egiputa, yari yambaye umubiri nk'uwawe. Moyize, haleluya, yari umuntu nkanjye. Amen. Moyize, haleluya, yakreye ibikeri mu gihugu cya Egiputa, ategeka ijambo, akora miracle de création. Haleluya. Moyize yari yambaye umubiri nk'uwawe. Haleluya. Moyize, haleluya, yarategekaga inkoni igahinduka inzoka, yakongera akayifata igahinduka inkoni. Haleluya. Moyize yari yavukiye amezi 9 nawe twavukiye. Haleluya. Nabo bari abantu nk'abo, ariko bafite obeissance erafura, bafite kwizera, bafite no kumvira. Haleluya. Moyize ageze ku nyanja itukura. Haleluya. Afata ya nkoni ayambura hejuru y'amazi. Haleluya. Inyanja icikamo kabiri, Abayisiraheli bambukira humutse. Haleluya. Moyize ntabwo yabikoze kubera ko ari dogiteri muri teoloji. Moyize ntabwo yabikoze kubera ko avuka mu muryango ukomeye. Moyize ntabwo yabikoze kubera yuko asa ari perezida. Moyize ntabwo yabikoze kubera yuko ari igitangaza, ahubwo haleluya, ni Imana yinjiye muri we nuko nawe yakwinjira muri wowe. Nabo bari abantu nk'abo. Haleluya. Usenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Amen. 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 Ntabwo yari Moyize, ahubwo yari Imana muri we. Haleluya. Gideon, haleluya, umwana mutoya. Haleluya. Yari umuhererezi mu nzu kwa Manase. Haleluya. Imana iramubwira ati ntutinya wa munyembaraga. Haleluya. Amen. Haleluya. Kubera yuko amaboko yawe ariyo azakiza Abamidiyani, ukabakura mu maboko, uzakiza Abisirayeli ukabakura mu maboko y'Abamidiyani. Haleluya. Gideon ati ko ndi isuzugurwa, abandi n'umuhererezi mu nzu ya data. Haleluya. Haleluya. Arangije Imana iramubwira ati genda uko izo mbaraga zawe zingana. Haleluya. Ukiza Abayisiraheli amaboko y'Abamidiyani. Haleluya. Marayika w'Uwiteka agiprononsa ijambo, Uwiteka akinjira muri Gideon. Haleluya. Ngo urashize ahinduka undi wundi. Haleluya. Kubita Abamidiyani. Haleluya. Arabanesha. Haleluya. Amen. Imana ashimwe kandi imbaza. Gideon yari umuntu nkanjye. Amen. Gideon yari umuntu nkawe. Haleluya. Gideon yari umuntu nkawe. Haleluya. Nawe Uwiteka kuvuzeho ibintu byahinduka, nawe Uwiteka prononseje ijambo ibintu byahinduka. Gideon, haleluya, ahinduka undi wundi. Haleluya. Ahinduka igikoresho mu biganza by'Imana, ahinduka estima mu biganza by'Imana. Haleluya. Gideon yakuza abona se Yowasi. Haleluya.
asenga ibigirwamana. Haleluya. Yakusabona abayisiraheli bose baravuye ku mana y'ukuri basigaye basenga ibishushanyo. Haleluya. Imana imukuramo. Haleluya. imugira umuntu udasanzwe. Nawe uyu munsi Imana yakugira umuntu udasanzwe. Afata ibishushanyo byase byo muri Ofura byose abimenagura bikubita hasi. Amena igishushanyo cya Ba. Haleluya. Maze se arangije aravuga ati nimba Bali Imana nimurege cyangwa yivuge. Haleluya. Arabitemagura. Haleluya. Imana ashimwe kandi himbazwe. Gideon yari umuntu nkana. Gideon yari umuntu nkana. Yeremiya. Haleluya. Imana iramubwira ati nakumenye ikiruru so mu nyoko. Haleluya. Haleluya. Yari urusomo na nyina. Yari ataramenyekana nta sura yari afite ariko Imana imwitamo. Nawe umusana. Haleluya. Abo bari abantu. Haleluya. Jeremi Imana iramukunda iramwiyereka. Haleluya. Iramufata imugira inkingi y'icyuma. Iramubwira ati nzakugira inkingi y'icyuma, nzakugira umudugudu w'igihome bazakurwanya ariko ntibazakunesha. Imugira umuhanuzi uhanurira amahanga. Haleluya. Imugira umuhanuzi uhanurira Israel. Haleluya. Baramufata bamujugunya mu rwobo. Abahanuzi bagenzi be baramwanga ariko Jeremi Imana iramukunda. Haleluya. Arahanura imukoresha imirimo n'ibitangaza bikomeye. Haleluya. Jeremi yari umuntu nkanjye, yari umuntu nkawe. Haleluya. Imana iramuhamya. Yesaya yari umuntu nkanjye. Haleluya. Yari umuntu nkawe. Haleluya. Imana iramukunda. Haleluya. Iramubwira ati ndume. Arangije abona mu gihe umwaka wose yatangiye baravuga ati nabonye Imana. Haleluya. Imana iramwiyereka. Arangije aravuga ati ko ndi umunyamunwa wanduye nk'umukozi kara ku munwa. Haleluya. Aravuga ati ndatuma ndati ntuma. Haleluya. Haleluya. Imukuraho gukiranirwa kwe kose. Imukuraho kwe ibyaha bye byose. Imukuraho gusenga ibigirwamana. Imukuraho intege nke. Imukuraho icyaha. Iramweza iramutuma. Haleluya. Yari umuntu nkanjye. Haleluya. Yari umuntu nkawe. Haleluya. Arangije ahanurira amahanga. Ahanura ko umwami azasamida. Haleluya. Ahanura ibya Mesiya. Ahanura iby'inaguza y'Uwiteka. Haleluya. Ahanurira. Haleluya. Imana ashimwe kandi himbazwe. Imana ashimwe kandi himbazwe. Haleluya. Daniel. Haleluya. Na Shadraka na Meshaki na Abedenego bari abasore b'imyaka 18. Haleluya. Bafite umubiri nk'uwo twambaye. Bari bafite ibyiyumviro bitanu. Haleluya. Baranyukirwaga, bararebaga, barakorakoraga, barumvaga, baryoherwaga. Haleluya. Imibiri yabo yari imeze nk'iyacu. Haleluya. Ariko bageze i Babuloni babwira Nebukadinezari baramubwira bati haleluya, utugaburira amazi n'ibishyimbo. Haleluya. Haleluya. Babagaburira amazi n'ibishyimbo. Bagambiriye mu mutima wabo kutiyandurisha igihororo. Haleluya. Icyamu uyu munsi natwe tukagambirira mu mutima wacu kutangizwa n'iby'isi. Turi gutambuka mu munsi wa none byo turesha amazi, byo dukoraho, byo twirirwamo ntibitwanduza. Haleluya. Bagambirira mu mutima wabo kutiyandurisha igihororo. Haleluya. Imana irazibana nabo. Haleluya. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Babapimye basanga nibo beza, basanga nibo banini kuruta abandi basore baryaga kwiga mu ry'umwami. Haleluya. Imana irangije irabakunda, irabiyereka, ibaha ubwenge, ibaha ubuhanga, ibaha kumenya. Daniel imuha umwuka. Haleluya. Imuha imbaraga. Haleluya. Imana zango zari ziri muri we, imuha umwuka mwiza. Haleluya. Haleluya. Akundwa n'umwami, barakundwa. Amen. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Cyo gikundiro nawe Imana yakiguha. Amen. Kuko nabo bari abantu nk'abo. Amen. Imana yacishimwe kandi himbazwe. Daniel na Shadraka na Meshaki na Abedenego. Haleluya. Abantu nk'abo. Haleluya. Banyaganyiza Babiloni. Amen. Umwami abagabira intara. Haleluya. Reka umwana w'Imana ageze Imana mu kuboko kw'isi. Nimba Daniel afite ukuboko kw'isi, nimba Yosefu afite ukuboko kwiza kwa Potifari, nimba Shadraka na Meshaki na Abedenego bari bafite ukuboko kw'isi, n'isi yakunda. Haleluya. Parce que Imana ntabwo ipfa, ntabwo Imana yapfuye, iracyariho. Haleluya. Yesu Kristo kwa ejo n'uyu munsi niko n'iteka ryose. Iyo kwizera gufatanyije no kumva
kumvira haleluya nta kabuza Imana irasohoza. Imana yashimwe kandi imbazo. Barategeka baravuga bati Nebukadineza ntabwo dushobora gupfukamira igishushanyo wabaga habe no kukiramya. Haleluya. Bari bafite imbaraga, bari kubona udasiri, bari bafite ubushizi bw'amanga. Haleluya. Bari bafite imbaraga zitemera gusenga ibyo babonye byose. Haleluya. Arabagambaniraga ariko Imana ikabana nabo. Daniel Imana imukura mu rwobo rw'intare, intare ntizamurya. Seduraka na Meshaki na Abedenego binjira mu itanura ry'umuriro ntibashya habe no kunuka umwotsi. Haleluya. Bari abantu haleluya. Baravukiye amezi 9 ntayo navukiye, bari bambaye umubiri nk'uwo navukiye. Haleluya. Ariko Imana igakoresha imirimo n'ibitangaza, Babuloni yose barayinyeganyiza. Haleluya. Les apôtres intumwa z'umwami wacu Yesu Kristo bari abarogi, bari abaswa batigishijwe. Haleluya. Petero yari umunyabyaha, Yesu niwe yakoze igitangaza imbere ya Petero avuga ati vaho ndi mwami kuko ndi umunyabyaha. Haleluya. Petero na Yohani bari abanyabyaha, Filipo yari umunyabyaha, Paulo yari umunyabyaha, Natanayeli yari umunyabyaha, ziriya ntumwa zose, Matayo, Bartolomayo, bande, Jean, Yakobo, bose bari abanyabyaha, bavukiye amezi 9 nka twavukiye. Haleluya. Bari bambaye inyama n'amaraso nk'ibyo twambaye. Haleluya. Imana irangije irabatoranya, ibahitamo, ibakura mu burogi, ibakura mu bukoresha bw'ikoro, ibakura mu bwambuzi, ibakura mu bujura, iraza iragira abapotre. Haleluya. Kandi uyu munsi nawe uyu munsi yakugira nkabo. Haleluya. Kubera ko bari abantu nkabo. Haleluya. Bari ibyaremwe bishya, bagira ubuhamya bwiza, bava mu byaha. Haleluya. Haleluya. Bahagarika amaraso abakiriya gihe. Haleluya. Imbaraga z'Imana zibakoreramo, ibimenyetso n'ibitangaza birakoreka. Haleluya. Bakora imirimo ikomeye y'umwami wacu Yesu Kristo. Imana ibagira defense donner, ibagira estima. Haleluya. Ibikoresho bikomeye. Haleluya. Haleluya. Kugeza aho bavuga bati mbese kumvira Imana cyangwa kumvira abantu. Haleluya. Bamwe baba baturitse kuva kutihakana umwami wacu Yesu Kristo. Ese ntibababaraga, bari bambaye umubiri nk'uwo twambaye. Abandi babashishurimo, abandi babajugunya mu ngunguru z'amavuta, babajugunya mu kigo cy'ipatini, abandi babaye giyotina, babaca ibihanga, abandi babica nabi, batera amacumu, abandi barababamba, abandi barabica urupfu rw'agashinyaguro. Bari bafite umubiri nk'uwo twambaye, ariko ni iki cyari kiri muri bo. Haleluya. Icyo ngicyo nicyo nshaka. Haleluya. Icyo ngicyo nicyo nshaka. Nabo ntabwo bakivukanye. Haleluya. Bari abantu nk'aka. Haleluya. Bari abantu nk'aka. Haleluya. Icyo ngicyo nicyo nshaka. Haleluya. Iki Imana idufashe, dusaba Imana kugira ngo natwe tugire ibikoresho bya nyabyo. Imana kimwe kandi irabazi. Abagore bamwe bemeraga guseturwa amaga, abandi bagashinyagurirwa bakagenda bambaye impuzu n'izihene. Haleluya. Amen. Ababashyiraga mu masitade bakarekura intare zikabarya n'ingwe, zikaza zikabashwanyaguza hamwe n'abana babo. Haleluya. Niki cyari kiri muri bo? Abantu nkatwe. Cyari muri bo nicyo nshaka. Imana kimwe kandi imbazo. Haleluya. Dusome muri Luka 11. Luka 11 umurongo wa 9 kugera ku 13. Nanjye ndababwira ni musabe muzahabwa. Haleluya. Mukomange muzakingurirwa. Uwo nijye mbivuga ni Yesu. Haleluya. Musabe muzahabwa, mukomange muzakingurirwa, mushake muzabona. Haleluya. Mukomange ku rugi muzakingurirwa, kuko umuntu wese usaba arimwo ahabwa, ushatse abona, nukomanga agakingurirwa. Mbese ninde muri mwe ufite umwana yamusaba umutsima akamuha ibuye, cyangwa ifi akamuha inzoka, cyangwa yamusaba igi akamuha sikorupiyo? None se ko muzi ko abana banyu ibyiza kandi muri babi, so mu ijuru nazarushaho rwose guhumuka wera w'umusaka. Amina. Nimba arawuhaye
bari 120 bari mu cyumba cyo hejuru ku munsi wa Pentekote. Haleluya. Bari buzuye ubwoba, bikingiranye, bafite intege nke. Nanjye uyu munsi yawumpa. Amen. Nakwe yatumanukira muri iyi nzu. Haleluya. Amen. Isezerano ni iryacu n'abana bacu n'abakire bose abazahamagarwa n'Umwami Imana. Haleluya. Reka nze mbisome mu Byakozwe n'Intumwa 2 38. Petero amaze kuvuga, wa wundi wari wihakanye Yesu, haleluya, wa wundi wari wamwihakanye akamuvuma, haleluya, yari yabonye izindi mbaraga, yari yahindutse undi wundi. Hari icyari cyinjiye muri we. Amen. Arangije arahamya hano ku munsi wa Pentekote 38. Petero arabasubiza ati, nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo. Hano hasi yari yatangiye kuvuga ati, nta kimbuza kubabwira nshize amanga. Haleluya. Kubera iki yashize amanga? Hari icyari cyinjiye muri. Haleluya. Amen. Batizwe mu izina rya Yesu mubone ko babarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwa impano y'Umwuka Wera, kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'Umwami Imana yacu. Haleluya. Natwe turimo. Amen. Nabo bari abantu nka. Amen. Ariko barahamijwe neza. Biri kuvuga ngo kuko bahamijwe neza rwose. Haleluya. Barahamijwe neza. Imana ishimwe kandi himbazwe. Isezerano ni iryacu. Byakozwe n'Intumwa 4. Wumve by'Imana yabakoresha. Umurongo wa 31. Wumva uko hari kuvuga. Bamaze gusenga aho bari bateraniye, haba umushyitsi, bose buzura Umwuka Wera, bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Amen. Aba bari bambaye inyama n'amaraso nk'ibyo dufite, bari abantu nka. Haleluya. Amen. Hano bari mu karengane gakomeye. Hano Petero na Yohani bari bamaze kuva mu nzingoro. Amen. Aho bari bateraniye ngo basenga, bamaze gusenga aho bari bateraniye, abo mushyitsi bose buzuza Umwuka Wera. Haleluya. Bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Haleluya. Amen. Ibi Imana yarabikoreye aba, natwe yabidukoreye. Amen. Reka si kubw'amahoro. Amen. Yohana 14. Yesu wumve ko rwose atigeze yizigama habe na rimwe. Ntiyizigama. Ntabwo yigeze agira ibintu by'ubwiko cyangwa se bya jaruzi by'icyoya. Yohana 14 11:12. Nukuri nababwira yuko unyizera imirimo nkora n'abazayikora, ndetse azakora n'iyiruta. Haleluya. Amen. Mbese birashoboka? Birashoboka. Unakora imirimo ya Yesu. Amen. Ni amen. Kubera iki tugomba kwishyiriraho limite? Niba Yesu yarakoze ibitangaza, Imana ishobora kumukoresha ibiruta iki? Amen. Kubera yuko Bibiliya ni kwivuze. Amen. Niba Yesu yaruwera, nanjye nakwera. Amen. Haleluya. Amen. Niba Yesu yaranesheje umubiri, nanjye nawunesha. Amen. Niba yaranesheje urupfu, nanjye nawunesha. Niba yaranesheje Satani, nanjye namunesha. Haleluya. Bivuga ngo nukuri ndabwira yuko unyizera imirimo nkora nawe azayikora, ndetse azakora n'iyiruta. Haleluya. Yesu Kristo 100% yari yambaye umubiri. Amen. Ntugire ngo Yesu ntabwo yari yambaye umubiri nk'uwacu, yari yambaye umubiri nk'uwacu. Amen. Ubabara, unanirwa, usonza, utaka, wumva, ibyumviro bitanu byose Yesu yarabifite. Nibyo mfite. Haleluya. Ariko mu bageragejwe wese niwe utarakoze icyaha, kubera yuko ari Imana kandi Imana ntikora icyaha. Haleluya. Ariko niba Yesu yaranesheje umubiri, nanjye nawunesha. Haleluya. Yaneshereza. Haleluya. Azakora niruta kuko njya kwa Data, kandi icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikorera, kugira ngo Data yubahirizwe mu Mwana we. Amen. Nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora. Amen. Haleluya. Abandi yavuze ngo kugeza uyu munsi ntacyo murasa.
aleluya ngugu nabo murasa icyifuzo cyanjye muri uyu mugoroba ndifuza yuko iri jambo ryadusigira ikintu cyo gusengana umwete tugasaba Imana aleluya nimba arabikora abandi natwe yabidukore puruvike tugira kwizera no kumvira iyo dufite kwizera no kumvira Imana irazikabana nawe aleluya Matayo 19 Matayo 19 umurongo wa 25 n'uwa 26. Abigishwa babyumvise barumirwa cyane bati ubwo bimeze bityo ninde ushobora gukizwa aleluya Yesu arabitegereza arababwira ati ibyo ntibishobokera abantu ariko ku Mana byose birashoboka amen njye ntabwo nabishobora ariko Imana ibishoboje nabishobora Imana yinjiye muri ibyo byahinduka Imana nshimwe kandi himbazwa n'abigishwa bari batangaye ngo ninde wabasha kwinjira mu bwami bw'ijuru Yesu arababwira ati bidashobokera ku bantu ku Mana birashoboka wajya mu ijuru umukire wajya mu ijuru umukene wajya mu ijuru uri hagati aleluya Imana yagukoresha imirimo itarebye identite yawe itarebye aho uturuka itarebye icyo uri cyo itarebye uri niba Imana yabikoranye n'abandi natwe yabidukorera Imana kimwe kandi himbazwa ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka aleluya muri Zekariya tugiye kurangiza Zekariya ibice 4 umurongo wa 5 aransubiza ati ijambo ry'Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ngiri ati si kubw'amaboko aleluya kandi si kubw'imbaraga ahubwo ni kubw'umwuka wanjye aleluya sira Pentekote n'uzerefise aleluya nimba Pentekote turi kuyibona uyu munsi wa none aleluya nuko hari ibigirwamana bikiri muri twebwe dusenga rwihishwa aleluya ariko turamutse twivize aleluya tukivanamo ibintu byose byo gusenga ibigirwamana tukikuramo icyo bita le propre moi aleluya ubwoba nabwo burya ni njyewe aleluya tukikuramo inarijye tukikuramo ibitagenda neza byose tukikuramo gusenga ibishushanyo aleluya tukikuramo ibintu dusenga rwihishwa aleluya ni wowe wabimenya ibiri muri wowe ugahinduka vase vide aleluya icyo gihe Imana irazi kuzuza umwuka wayo muri wowe aleluya ijambo ry'Imana ribwiye Zerubabeli ati si kubw'amaboko aleluya si kubw'imbaraga ahubwo ni kubw'umwuka wawe igihe cyose ukirwanirira Imana ntabwo izagukoresha igihe cyose ukiyumva ko hari icyo ushoboye ntabwo Imana izagukoresha igihe cyose uzumva ko hari icyo uzi uzaba ntacyo uzi Imana ntabwo izagukoresha igihe cyose uzumva ko hari icyo ukibashije ntabwo Imana izakorana nawe aleluya Imana ishaka abantu barambaraye hasi Imana ishaka abantu babaye ibibindi biri mu busa kugira ngo Imana ize yuzuza imbaraga zayo muri ibyo bibindi aleluya si kubw'amaboko Zerubabeli si kubw'imbaraga ahubwo ni kubw'umwuka wawe Zerubabeli yari guverineri Zerubabeli yari afite umwanya ukomeye kwa Kuro aleluya ariko Imana iramubwira ati si ibyo nzakoresha kugira ngo mujye kubaka inkike z'i Yerusalemu no kubaka urusengero ntabwo ari amaboko yawe nzakoresha ntabwo ari n'amaboko ya Kuro aleluya sinamaboko y'abari abami bose b'Abamedi n'Abaperisi ahubwo ku mwuka wanjye niho nzafata nkakora imirimo ikomeye aleluya ya Zerubabeli nubwo nagutoranyije ariko si kubw'amaboko yawe si no kubw'imbaraga Ezira bageze ku mugezi Ahava aleluya ubwo wabonaga ababisha babo bamugarije aleluya aravuga ati twirize ubusa aleluya tubaze Imana yacu twebwe n'abana bacu aleluya n'abagore bacu n'abatungo bacu bose aleluya kuko ngo bagize isoni zo gusaba umwami ingabo basagira isoni zo gusaba umwami imbaraga aleluya bafata igihe barasenga biriza ubusa aleluya
babaza Imana bati tugire gute uturengere kwa bishabata. Haleluya. Ari abantu nkatwe. Haleluya. barangije baragenda bajya kubaka inkike z'i Yerusalemu basana n'urusengero. Haleluya. Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza. nk'uko yari yarabugiye mu kanwa kako, si kubw'amaboko, si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wawe. nabo bari abantu nkatwe. Haleluya. nimba Imana yarabumviye natwe Imana yatwumviye. nimba Imana yarabanye nabo natwe yabana nabo. Haleluya. Ezra na Zerubabeli na Yoshua, haleluya, Imana yabakoresheje umurimo ukomeye. baragiye première vague, deuxième vague, baragenda barubaka, Imana ibana nabo. Haleluya. ahaguruka abanzi barabakangisha, baseni barati batobiya bajasha bose, Imana barahaguruka batangira kubakangisha. Haleluya. ariko baravuga ati amaboko y'Imana yacu, haleluya, yazadukiza. amaboko y'Imana yacu niyo azatubashisha kubaka. habe n'icukiro, habe n'umugabane mufite kukubaka, habe no kuri Yerusalemu. Haleluya. nta rwibutso mufite, habe no gufatanya natwe. Haleluya. ari ingiki Imana yawe. nimba Imana yarabanye nabo natwe yabana nacu umunsi ya none, natwe yabana natwe umunsi wa none. nabo bari abantu ntabwo Imana ishimwe kandi ihimbaza. Haleluya. Amen. si kubw'amaboko, si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye, ni Uwiteka Nyiringabo avuga. Haleluya. Imana yacu ishimwe kandi ihimbaza. Filemo ibice bibiri. Filemo ibice bine umurongo wa 13. Filipi ibice bine umurongo wa 13. hano Paul yari arimo avuga ukuntu Imana yamushoboje kunyurwa n'ibyo afite, ikamushoboza kuba mu bukene, ikamushoboza kuba mu bukire, ikamushoboza byose, ikamushoboza kuba uwo ari we. Haleluya. Amen. umurongo wa 13 niwo yavuze ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe kandi ihimbaza. Amen. nimba nabo bari abantu nkatwe. Haleluya. Amen. ntabwo bariho. Haleluya. Amen. ahubwo bashobozwaga byose na Kristo ubaha imbaraga. Haleluya. icyamamanywa y'uyu munsi Kristo akinjira muri twebwe. Haleluya. ibintu byahinduka. wari umusambanyi, wari umujuru, wari umuke, wari umubeshi, wari umutukanyi, wari ufite ibyaha, wari ufite intege nke. Haleluya. Yesu yinjiye muri wowe, ibintu byahinduka completa. Haleluya. shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Haleluya. icyama Yesu akinjira muri twe, icyama Yesu akinjira muri gihe. Haleluya. yakoranye na Eliya, yakoranye na Elisa. Haleluya. yakoranye na Yakobo, yakoranye na Petero, yakoranye na bariya bose twarondoye. Haleluya. natwe yabidukorera. dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. dusaba Imana kugira ngo twuzuze, dusaba Imana kugira ngo iduhe imbaraga, dusaba Imana kugira ngo tugire ibikoresho bizima, dusaba Imana kugira ngo itugire ibikoresho byo gukoresha iby'icyubahiro, dusaba Imana iduhe imbaraga. Haleluya. Imana ishimwe kandi ihimbaza. Amen. reka twishyire imbere y'Imana, tumva amateraniro yacu tuyashoje ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. ntabwo warivuga ngo urirangize, ariko impamba umwuka wari yadupfunyikiye niyi. reka twishyire imbere y'Imana, buri wese asenge, asabe kugira ngo Imana imukoreshe, asabe kugira ngo Imana ivugire muri we, asabe kugira ngo Imana imushoboze kunesha nk'uko